njye ngiye kugusengera ndambuye ikiganza ha handi ufite uburwayi anje ambwiye ati nimpumirize dusenge ariko nyuma yaho mu guhumiriza ambwiye ati rero ati ushobora wabasha kumanura iyo pantaro nkageza ka kaboko kawe neza ahantu hari uburwayi ndaje kuko numva ko ngiye kwizera gukira na manuye ya pantaro yego ipantaro ndayimita nyimanura arangije muri kwa kuyimanura arambwira ngo ni impumirize ngo noneho dusenge ngo arambureho cya kiganza mu kurambura cya kiganza ngiye nari impumirije nagiye nongiye kubura amaso kuri umuntu ashobora kuvuga ati reka ndebe gatoye mbona umugabo yakuyemo ipantaro imana ikintu ngiye kiza kunshengura cyane mu mutima wanjye nuko nyine yambwiye ngo ngo nutemera yuko duhuza umubiri ngo ntago icyo gitangaza kiri bubeho ngo nta nubwo imana ngo uremera yuko ngo ubwo burwayi buza kumvaho ariko inda ni imijugujugu inda ni umuyaga wicara ugiye muri toilette ukava muri wese ugahita winjira mu gitsina ukabinda imana izahana abantu kweri imana izahana abantu ubusu nk'uyu bamuhaye angahe niba atari ibanga bamuhaye angahe ni ukuri kw'aba youtubers namwe musigaye munshanga yes reka nizere ko mumeze neza cyane abadukurikira umunsi ku munsi imana igikomeza kubarinda mu byo muri gukora byose nge nitwa Samu Gakire nkomeje urugendo rwanjye umunsi nk'umunsi nkubwira ngo ukomeze kugendera natwe mu makuru tubagezaho kandi nako uduha ibitekerezo n'inyunganizi mu makuru tuba twagejejeho comment buriya ni ikintu gikomeye cyane haraho ubufite amakuru menshi kuri twe cyangwa se aho ukeneye kutwunganira kudusobanuza byinshi cyane wabinyuza muri comment rero y'iki kiganiro ibyo ushaka kutubwira byose cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ibiri hejuru nge nitwa Gakire nk'uko mbikubwira ariko nanone kugira ngo tugendane muri rwa rugendo tumeze neza cyane gana kwa mwarimu Kirima gufashe kubona provisoire mu gihe gito cyane iminsi ne umwishyure nyuma permis iminsi 15 hagati y'iminsi 15 na 30 ibyo byose bishoboka ko wamwishyura nyuma utayafite uramuhamagara kuri 0788483022 bigende neza cyane turacukumbura tukagirayo tukaganira na banyirabyo bakatubwira ukuri kuri social media habamo byinshi cyane hari bizamo rimwe na rimwe hari byende bajya bitanga gutwika hari n'ibindi bizamo ari inkuru ya nyayo niyo mpamvu twe tubizana tukabishyira ku meza abadukurikiye mukabasha kubireba uwiteka akabahishurira cyangwa se mukavuga ati uyu muntu yararenganye cyangwa se uyu muntu arabeshya cyangwa se mukavuga ati komera imana ikomeze kubana nawe mu minsi ishize gira ngo umunsi w'ejo nibwo nabonye inkuru ku kinyamakuru bita Imena TV show kwa mugenzi wacu Imena Gitero hagaragayeho inkuru rero ni mu gihe hari hashize iminsi havugwa hari intambara hagati y'abahanuzi bagiye batandukanye cyane cyane rikani vugire umuntu bita nibishaka Theogene umwe mu bahanuzi rwose ba navuga ko batenze mu mihanda cyane ya social media kuko ntabwo nta minsi igishira rwose atavuzweho cyane duruko mu minsi ishize yarameze nk'umuntu uhanganye na Noheri cyangwa se batabanye neza no mu gihe mu minsi ishize abantu bumvaga ya audio yari yamuhaye ubwo ngira ngo icyo gihe ubushuti bwa bwari bumeze neza ariko ubu ntago twabara kuvuga ko aba bantu ibyabo bitameze neza cyane hari byinshi rero bigenda biza mu gihe umuntu ari kuvugwa hari abaza bamushyigikira ndetse hari n'abaza bamvuga ati uyu muntu nubwo muri kumuvuga ibyo byose ariko hari n'ibindi ibi byakoze uyu mudamu muri kureba ngira ngo ntagara ubwa mbere mumbonye wenda ushaka kumubonye bwa mbere ariko ni umudamu bivugwa ko niyo mpamvu tugiye kuganira kugira tumubaze biravugwa ko yabyaranye na nibishaka Theogene akabihamya avuga ati nibyo ntagara ibya bindi byo kuza gutwika
kuko gutwika buriya usize mu mwana no kubyara byo nzi ko bitajya bikunda kuba byiza kuko niyo bivuze bishobora kuza kuba bibi mu gihe uwo bivuzeho yabikuruye cyangwa se akavuga ati umwana buriya ntago ari ikintu cyo guhisha iyo bibaye iyo bigiye mu nkiko cyangwa se hakazamwe ibirego habaho gupima DNA ukuri ko kamenyekana uyu mubyeyi rero yaraje ubwo ngira ngo nibyo agiye kutubwira tugiye kumwakira komera cyane mama yego amazina ninde amazina nitwa Cyuzuzo Marie Louise Cyuzuzo umeze neza umeze neza ariko si cyane witeguye kutuganiriza ukaduha ubuhamya bwawe yego ubuhamya ari tujye kuganira ntabwo tujye kwirengagiza ahandi twabwumvise ubwo natwe giye kuduha urugendo rwawe dore ko akenshi tuganira ku buzima kuvuho bwatangire ndagira ngo wenda utuganirize neza mbere wari usanzwe utuye he mbere gato yuko umenyana na nibishaka kuvuga ko mwabyaranye ugiye kubanza utuganirizeho ubuzima bwawe bwari bumeze bute noneho tugende turebe ukuntu mwahuye uko nayivuze nitwa Cyuzuzo Marie Louise naturutse mu nshe za Kabuga rero ubuzima bwanjye buteye gutya n'ibintu birebire bibabaje ariko nyine byarabaye rero ntarabyara nari ndi umukobwa uri aho ngaho ariko mpora mvuga ni se ubuzima bwanjye buzaherera ahagana he ubwo nibwo naje kuganira n'umuntu arambwira ati rero nta handi ubuzima bwawe bwaherera utagiye mu bintu byo gusenga ugashaka abakozi b'imana bakagusengera ubwo nuko natangiye kuvuga reka ni he ingendo yo gusenga ndebe ko ubuzima bwanjye bwahinduka kuko n'ubundi nabonaga mu byo nari ndimo nta kintu gihinduka wari usanzwe ukora iki busanzwe nari ndi umunaradodaga ariko nkabona nta kintu gikorwa nta mafaranga ikabuga niyo wanyu hari ababyeyi bawe ba niyo uvuka oya ntabwo ariho mvuka uvuka mvuka ubundi mvuka mu burasirazuba ariko ikabuga niho naje nsanga twimukiye umuryango tuhabana igihe gitoya biba ngombwa ko njya muri geto ujya kwibana yego harya ubwo ufite imyaka ingahe ufite imyaka mirongo itatu ujya kwibana utangira gushaka ubu buryo wakora ujya mu budozi noneho ubwo nagiye mu nyina by'ubudozi mbona nta kigenda nkwakambwira ati hari igihe ari inyatsi za karande hari igihe nta kintu ubona kubera ko wenda ufite ibintu bikwirukaho ugomba kwegera Imana ugasenga Imana n'igihe ishobora kugira ikintu yagukorera ubwo nuko natangiye ntangira inzira yo kujya gusenga umukobwa n'inshuti yanjye w'ikabuga arambwira ati rero hari umukozi w'Imana usengera abantu abagasubizwa icyo gihe ndavuga se abakozi b'Imana ku bamwe na bamwe maze kubamenyera ntibwo ngo ubwo umuntu ameze gute ni nkande wari usanzwe uzi imbere uwo nakundaga kubona ari umugabo uri hano I Kanombe bita Prophet Hakim hariya munsi y'ikibuga niwe nakundaga kubona cyane nkabona nyine ariko nakundaga kubona kuri televiziyo akiza abantu akaza akabasengera ngo ibisubizo byabo bigasubizwa nanjye ubwo nibwo natangiye kuvuga ngo reka ntange inzira yo gusenga ubwo rero umukobwa w'inshuti yanjye niwe waje kumbwira ati dore hari ahantu hari ikagugu bita ari mu gishanga nyine ngo abantu mu butayu ndabirambiwe kitwa ndabirambiwe ntangije ndavuga se aho hantu ko ntahazi nkaba ntarahagera ubwo nahagera gute nanjye arambwira ati wowe nzakuzana makugeze ujye kuhareba yego icyo gihe twarahageze turasenga kuko twari turi kumwe n'uwo mukobwa hari n'abandi bantu ubwo nibishaka nyine bavugaga mba ndamubonye ariko sinavugana nawe ako kanya biba ngo nawe ari gusenga yego arimo gusengera abantu ubwo ngewe biba ngo urahazi neza ndabirambiwe ubaye nk'uharangira umuntu wamubwira ko wateze gute kugira uhagere kugira abantu ubaye nk'urangira umuntu ngewe uko twateze imodoka twavuye Kabuga dufata imodoka ya Nyabugogo tuvuye Nyabugogo dufata imodoka ya Batsinda
mugeri batsinda kuri gare yego tugeri batsinda kuri gare ehe muvuye kuri gare tuvuye kuri gare twamanutse mu gishanga kibatsinda uko nyine tugezeyo byabaye ngombwa ko nyine nge ntago nabashe kumubona ngo nsengere kwa bavuga ko niba nasenge yasengeye umuntu aribwo ashobora kugira kumubwira ibyo byose akamubwira niba ari ikibazo ufite cy'inyatsi za karande niba wenda hari aho bipfira niwe akabasha kuvuga uko nyine akakubwira uko nyine ubuzima bwawe buhagaze ariko bikorewe mu mwuka w'Imana ngiye twaragiye twavuye ya nimugoroba turataha ariko mfata umwanya ndavuga reka nzagaruke noneho nze gusenga nzamubone najya nsenge ntago wigeze ufata nimero ze icyo gihe uwo munsi ntago nazifashe nazifashe ku munsi ukurikiyeho uko naragarutse nanyije ndagenda nawe rero abari bamuzi bamukubwiye gute abari bamuzi bo bambwira ko ari umuntu ufite amavuta umukozi w'Imana ufite amavuta usenga cyane kuko nta bindi byinshi bageze bamubwira uko nge numvaga yuko ngomba gusengerwa ibyanjye bikagenda neza ku munsi wa mbere twavuyeyo ku munsi wa kabiri turagaruka ngendagaruka ngenyine uwo mukobwa yari yasigaye none mbasha kumwibonera maso ku maso navuga ngiye nsengera aranyatuza amaze kunyatuza arangije aransengera arangije arambwira ngo hari ikintu Imana imwe imunyeretseho kuri njyewe ngo hari ubwa kabiri nabwo waraje urahamusanga se eh ubwa kabiri narahamusanze ni ukuvuga ko we ahahora se ntabwo nzi niba hahora kuko nge naragarutse ubwa kabiri kuko hari umunsi yavuga ko hari iminsi yo yavuga ko abari aho ngaho mu butayu ari gusengera abantu niho umunsi nagarukiyeho mbasha kumubona mbasha kumubona ndamubwira aransengera itanyaturira arambwira ngo hari indwara ngo Imana imweretse uko ndwaye ngo ariko ngo niyansengera ndayikira ubwo byagenze naramubwiye ni se iyo ndwara imeze gute nanjye jambwira ngo ngo yabonye ko ndwaye ngo ndwaye ikibyimba mu gitsina ugomba kunsengera icyo kibyimba kigakira byari byo ntago nababaraga ngiye gusambwiye ko ngo Imana imweretse yuko ndwaye ikibyimba mu gitsina arangije aba arambwiye ati rero mfite umwanya muto andi kwihuta ahantu harandi hantu mfite ubutumwa icyo gihe mwari he kwari turi nanone mu cyo mu gishanga gishanga nka yahe masaha hari mu masaha 10 gutyo saa 11 z'umugoroba z'umugoroba nta bandi bantu bari bahari uwo munsi nabwo hari hari abantu yego noneho warambwiye ngo afite ivuga butumwa ahantu ngo reka agende mfate nimero ye muhamagare we nzaze kumureba ansengere noneho birambuye ndi ngenyine ngo atafite atashagaraye mu mutwe abantu batarimo kumuhamagara cyane ubwo nafashe nimero arongera ambwira ati ngiyewe nsengera umuntu hahandi Imana ikoreye ibitangaza amwe n'ubundi nsanzwe nsengera niwe uzagaruka unsange icyo gihe naratashye nimero ndayifata ndamuhamagara amumunsi amaze kuwumpa narongeye mfata bisi yamaze kumpa umunsi ndabwira se ko nta tike mfite yo kugaruka ndabigenza gute arangije arambwira ati rero itike yo kugaruka ntabwo ishobora kurenga 1000 kuko yari muri ya minsi amamodoka bari barashyizeho nkunganire arambwira ati itike yo kugenda no kugaruka ntabwo ari nzi 200 tuwe ngo nangusengere Imana ukorere ibitangaza itike yo ndayiguhereza ngambira nyohereje 1000 kuri mobile money ndagenda ntega bisi ibyo bintu uri kuvuga kubera ko nimba umuntu akoresha amafaranga ibyo uri kuvuga MTN itanga historique yego turamutse tubikurikiranye muri MTN twasanga yarakohereje amafaranga yego muri historique yego birahari kuko ibi bintu uri kuvuga uri kubivuga ariko nimba harimo ibinyoma harimo ibyaha byinshi cyane bishobora kukugeraho ingaruka oya nta binyoma birimo yego yanyoheje 1000 bwa mbere ndaza ndahagera turasenga bisanzwe umanuka n'ubundi umanuka muri cya gishanga ndongera manuka muri cya gishanga turasenga biraho ngaho arangije bumaze kuba nko mu saa 12 hafi mu masaha moye arangije ambwira ati rero gitangaza cyawe Imana igiye kugikora nta bantu bari bahari uwo munsi nta muntu umwe wari uhari arangije ambwira gitangaza cyawe Imana igiye kugikora igiye kugukiza aho twari twicaye kwara havuye yarambwira ati tuve hano hantu twicare hari inyuma
hano hari hasaga nkari agahoro turahagu twarahagurutse turagira twicara hahandi anjambwe ati rero ati ngahumiriza ngiye kugusengera ariko kugusengera kwanje ndagusengera nkurambuye akaboko hahandi harwa afite uburwayi yego uwo munsi wari wambaye uteni bubyibuka wari wambaye uwo munsi nari nambaye ipantaro aranjambwe ati ndagusengera hahandi hari uburwayi niho ndarambura ikiganza nurangiza ukwiye nari nambaye ipantaro warambwiye ati ngiye ngiye kugusengera ndambuye ikiganza hahandi ufite uburwayi aranjambwe ati nimpumirize dusenge ariko nyuma yaho mu guhumiriza arambwiye ati rero ati ushobora wabasha kumanura iyo pantaro nkageza ka kaboko kawe neza ahantu hari uburwayi ndaje kuko numvaga ko ngiye kwizera gukira na manuye ya pantaro kubera iki nk'umuntu mukuru buretse aho ngaho aho hantu niho abantu bose bashobora kuza kuvuga ati kubera iki nk'umuntu nkawe wari usanzwe uzabakoze ibimana ntabwo ndakeka ko nimba rusanga ujya gusenga wumvaga ko rimwe na rimwe arije abakozi b'imana basambanya abantu bagiye kubasengera cyangwa bari kubakorera ama deliverance ibyo bintu ntabwo wabitekerejeho cyangwa uvuga ati uyu muntu ari mu mwuka w'imana cyangwa ari mu mwuka w'irari ntabwo nabitekerejeho impumbero yanjye yari kuvuga ngo nsengerwe cya kibazo cyanjye gikemuke kwa kenshi naho numva yamaze kubimbwira ko mfite icyo kibazo mpora ngira ubwoba muri ngiyewe ndavuga ni ngiye gupfa kubera ikibazo mfite ariko Imana niramuka ikinkishije nzaba muzima yego ubwo rero ngibyo nabikoze ntitaye kuvuga ngo hari ikindi kibazo kirabaho numva ko ari umukozi w'Imana ugiye kunsengera nkuko bari baramubwiye ko akora ibitangaza ari umuntu ufite amavuta sinigeze ntekereza yuko ibyo ngibyo byabaho yego ipantaro ndayimitanye manura arangije muri kwa kuyimanura arambwira ngo nimpumirize ngo noneho dusenge ngo arambureho cya kiganza mu kurambura cya kiganza ngiye nari mpumirije nagiye nongiye kubura amaso kuri umuntu ashobora kuvuga ati reka ndebe gatoye mbona umugabo yakuyemo ipantaro amaze gukuramo ipantaro nawe ubwo wari wambuye nari namaze kumanura ipantaro yanjye nanjye nari nsa n'uwambuye amaze gukuramo ipantaro yanjye yambwira ngo Imana iramubwiye ngo imweretse ko njyewe ngomba kuba umugore we ngo njye tugomba kuzabana ngo niko Imana imubwiye ngo kandi ngo nicyo kibyimba ngo kigiye gukira ngo kubera ibitangaza by'Imana ikintu ngiye kiza kunshengura cyane mu mutima wanjye ni ukuntu nyine yambwiye ngo ngo nutemera yuko duhuza umubiri ngo ntago icyo gitangaza kiri bubeho ngo nta nubwo Imana ngo uremera yuko ngo ubwo burwayi buza kumvaho ubwo naricaye ndatekereza mu mutima wanjye numva mbese mbaye nk'uwikanze ndanje ndavuga se ko nta muntu uri hano ngo ndamutabaza ndavuga ni Imana ngo ibi nibiki bigiye kumbaho gusa akomeza arantitiriza arambwira ati mpaka bigomba kubaho nka gusengera Imana ikagukiza kandi nyanyeretse ko ugomba kumbera umugore ubwo icyo gihe ndabyibuka yabaye nk'ubukoze ku gahato ariko njye numva mu butima wanjye mu mubiri wanjye ntashaka ko tubikora arangije ubwo arangije arambwira ngo uramureka arabikora nese ni njye wari wa nasaga naho namwishyiriye kuko nta kindi nyine nari ndakora nta muvuga ngo wari wamaze gucika imbaraga zo kuba wamuhakanira ne nayo ntundi muntu nari ndimo kuramu gishanga ngo ndavuga ngo ndamutabaza narebaga hirya nkabona nta muntu uhari nareba ku mpande nkabona nta wundi muntu uhari yagufashe ku ngufu cyangwa mwaryamanye wamwemereye njye ntago nsa n'uwabyemeye ni kwa kundi ushobora kugira ubwoba muri wowe ikintu kikabaho utagiteguye utanakemeye nubwo n'umwezo nzira yabikozemo arangije aba arambwiye ngo ningende ngo ibindi nzajya turabivugana kuri telefone ubwo mwa ibyo byabaye byasojwe nk'umuyahe masaha mu masaha moya saa moya nibwo byari ibyo byari birimo kuba nka saa moya na 20 nibwo turi mu gishanga ubwo saa moya na 20 nibwo yambwiye ngo ni ntahe ndangije anyohereza nanone ikindi gihumbi ngo ningende mfate bisi ntahe nageze mu rugo
hari mu kagoroba kuko icyo gihe nari ndi kumwe n'ababyeyi ntaratandukana nabo ngo njye muri ghetto nza gucika intege cyane tanyije nda umukobwa w'inshuti yange arambwira ati rero ndagenda ndamwegera ndamwana ngiye ndikumva naracitse intege hari ikibazo nshobora kuba mfite niba wangiye inama arambwira ati tugende ujye kugura agateste wari wamubwije ukuri umubwira ibyo wakoze yego umukobwa nyine nawe umubwiye ko niwe n'ubundi wandanze namubwiye kuko niwe wandangiye uwo muhanuzi arangije arambwira ati reka nkubwire rero wese yari yakubwiye ko bamusengeye ngo yambwiye ko bamusengeye yajyanye n'abandi bantu gusenga nta kindi kibazo cyari gihari yego ubwo twagiye kugura teste nsanga ndatwite ndabyibuka hari mu kwezi kwa gatanu mu matariki ya nyuma y'ukwezi kwa gatanu nibwo ibyo bintu bishobora kuba nibwo byabayeho mu kwa gatandatu nibwo naguze teste ndagenda ndipima nsanga ndatwite wari utari wongera kumuhamagara nari ntongera kumuhamagara nawe ntiyaguhamagaraga ntabwo yigeze ampamagara aho nongeye kumuhamagarira aje arambwira ngo nyine ngo byihoreye ngo tuzashaka ukuntu tubigenza ngo nzagenda gufasha mu cyumweru cya mbere ndakekana bwanyohereje amafaranga atari munsi 5000 telefone noneho najya muhamagara akanyihoresha yarakohereje yarayiki yarambwiye ngo ninje ndenge kuguranga amata n'imbuto naragiye ubwo nibyo ngibyo nibyo nagiye nakoresheje ndamubwira rero niba wumva yuko wanteye inda ukaba udashaka kumfasha reka mbire ko umwana tureka azabanze avuke ubundi bindi tuzabizabibona nyuma ibizakurikiraho urahamya neza aho twicaye hano isaha 8:14 ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane kwa gatanu 2024 uzamuye ikiganza cyawe urahamya neza ko uwo mwana ruwa nibishaka nge dere kiganza ndakizamuye hano imbere yanyu ntabwo uri kubeshyera nibishaka nuri no kubeshyera imana ntabwo ndi kumubeshyera uyu mwana nuwe niwe twabyaranye nibiramuka bikozwe ubugenzuzi bigasanga ataruwe nge nta kindi kibazo mfite najya muri riba kandega nubundi hari abashinzwe kumenyekanisha ADN irahari niyumva ko mubeshyera azemere tujye tujye gupimisha umwana arahari yego turacyari kwikomereza urwo rugendo ubwo narindi kugira ngo aho tubanze dukonfirme kuko nako kaba gakenewe ubwo nyine naragenze gutyo birangora mu rugo wageze aho ngaho barambwira tuzi n'ibindi kuko mu rugo ntigisinigeze mbabwira umuntu wanteye inda baramukubajije bagahora bamumbaza buri gihe ndatuza ndavuga ngiye sinzamuvuga nkababwira ko ngi umuntu wanteye inda namuzi gusa uwo nkeka atakiri mu Rwanda yagiye hanze ubwo ibyo byabayeho mu rugo wageze barambwira ati rero wa mukobwa we mama rubwiwe niwambwiye ati nta bagore babiri mu rugo nafashe umwanya mfata amashini nadodeshaga ndayigurisha maze kuyigurisha ndagenda njya gushaka inzu njya kuba nabanje kuba mu nzu ya chambrette mbana n'undi mukobwa nawe kubera ko nta kintu nakoraga arangije arambwira tuzi n'ibindi sinzakugaburira rimwe kabiri gatatu nta mafaranga ufite nta kintu winjiza muri no rugo nubwo wazanye amafaranga yo kodesha inzu ariko nange ninjye wishingira guhaha ibyo byarabaye gusa amafaranga nagurishije imashini narakomeje ndayabika maze kuyabika nahise ngenda njya gukodesha inzu yanjye nari mfite akamatera gashaje ndagenda mfata ka kamatera kanjye gatoya njya muri ya nzu ubwo mbaho ngaho ntegereza kuzabyara noneho mariye kubyara namwandikiye message ndamubwanira rero ngiye kujya kwa muganga fasha mbona amafaranga yo kwishyura kwa muganga nagiye kumva numva arambwiye ngo njyewe ubundi ngo ikiya gihamya ngo ufite ngo cyuko njyewe naguteye inda nanjye ndavuga nti rero niba nta kindi gihamya ufite umwana ngiye kumubyara ariko ibizakurikiraho nyuma nawe uzabibona namaze kumubyara haciyemo nk'ibyumweru bibiri maze kumubyara arampamagara arambaza ngo nabyaye iki ndamubwira ngo nabyaye umuhungu ejo ngo nta kibazo
nibyo jambo yambwiye hari message cyangwa ubundi buryo mujya mu muvugana nta message ubu ku telefone nari mfite barayinyibye mfite aga telefone gatoya iyo nakoreshaga n'abashe gufata amajwi baraye ari kugira nimero ze yego ndazifite urazizi yego ndazizi kuri telefone ndazifite kuko rega bajye bavuga ko mukunda kuza kubeshyera abakozi b'Imana ndazifite nimero ziwe dore ngizi banze nzirebe ndebe karizo nibiza no kudukundira ubundi yaga twagakwiye kumuhamagara nuko already ngo umuntu bita noheri yamugejeje muri ribu ubigayaga kwiye kuba ari hano nibishaka nibishaka eh nibishaka ndabona ufite nimero eh then izo ngizo naranze ufite telefone yange n'inyo naranze ufiteho kuko narangeje no gufata ama audio twavuganaga ariko bashe kuyinyuba noneho ikintu cyatumye gitumye ubundi nzamwitangaza makuru cyane urakoze icyo nicyo kibazo cyari kigiye gukurikiraho mu gihe tukiri kubanza gukomeza ubwo buzima reka tuye kubera iki umuntu wese aribaza ngo ese wari uri he ese nawe ntushaka kumenyekana n'abandi bamwe bati urashaka ko wenda nawe bagufasha ibyo bintu bagiye babivuga cyane kuri mu gihe cya Tridausi mu gihe cyanya kwigendera Pastor Togene hagiye haza abakobwa yateye inda batigeze bagaragara mbere akiriho abantu bakibaza mbere kuki utigeze uza mu itangazamakuru umwana ageze iyi kingana gute umwana ageze amezi abiri n'igice ageze amezi abiri n'igice nubwo ngo arindi yangana cyo nta kintu na kimwe Togene yaguhaye cyo gufasha umwana ndeka n'ikintu na kimwe wenda pampegisi ya 200 nta binigeze mbona hanubwo kuvugisha baherutse kukuvugisha ryari hashize igihe kuko duheruka kuvugana ambaza ngo nabyaye iki nicyo giye duheruka kuvanira kuvuganira kuko nari maze ibyumweru bibiri mbyaye umubwiye icyo yabyaye wabyaye yavuze ngo iki yarambwiye ngo he ngo sawa nuko nta kindi kintu yarengejeho yego komeza utubwire rero ubuzima bwawe nubwo nakomeje gutyo abantu bakangira neza bakamfasha bamwe baturanye bagiye banzanira igikoma nabyaye kuko ndabyibuka kwa muganga nabyariye imasaka kwa muganga nyine nibo bagiye batangiye ubufasha bwo kuvuga ngo reka dufashe uyu muntu ufite kino kibazo basi wenda abone imyenda kuko nari mfite twenda twatundi duke two kwifashisha kwa muganga kugira ngo umwana we ndababone icyo bamuteruriramo ariko nta myenda yari ihagije nari mfite ubwo namaze kuva kwa muganga ndaza njya mu rugo muri geto nkamagara mama kubera ko umubyeyi w'umumama ntago yaguterana nk'umwana akajya mu manzitunikira nk'igihumbi akampa ibihumbi bibiri mbaho uko nguko noneho kugira ngo nzafate umwanya wo kuza mu itangazamakuru icyo gihe nige narebye ikiganiro yari yakoze numva na audio iri audio yohereje Noheri maze kuyumva ndavuga nti umukozi w'Imana umeze nka gutya azi ibintu yankoreye aza akaga amaze kunkiramo ese gute ngiye nshobora kwicara nkamwicarana kandi noneho afite n'ubushobozi bwo kuba yafasha umwana we nibwo nafashe nimero ndanje mpamagara uriya imenagitero yego nabwo namuhamagaye igihe kirekire cyane arangije we nkamwandikira message nkamubwira se wamfashije aranyiwe ndakomeza ndamuhamagara aho hatinze yashize igihe kirekire yaje kumfata amaze kumfata aranyitara ngo ati wowe uzaze ubanze untekereza ibyo ukuntu bimeze ubundi nurangiza nzagufasha nkukorere ubufasha mbishyire hanze nawe namara kubibona ashobora kuzagira ikintu ashobora kugufasha cyangwa guhamagara akaza tukabahuza nawe tukumva ikintu ashobora kuba muri we atekereza ku mwana wawe none se hari ibindi bintu byinshi byo kwibaza hagataho nguvuga ngo ibyo bintu byose buriya yo byanze ubwumvikane bw'umuntu waguteye inda hari no kugana inzego zibishinzwe hari ubikuru cyo uvuga ati kubizana muri social media si umuti w'ibibazo hari n'uvuga ati ibyo ni ukwandagaza ubuzima bwawe kubera icyo utashatse indi nzira
yo kuba wanyuramo kugira ngo uhabwe ubutabera cyangwa se uhabwe ubufasha ku mwana wawe. Ngiye mpamvu nabanje kwicisha kuri social media kubera ko nzi uko yamaze amenyekanye yamenyekanye cyane. Navuze nindamuka ngiye mu buyobozi bizatwara igihe kirekire. Ariko nindamuka nje kuri social media kubera ko azwi cyane bizamutera ubushake muri we. Wo kugira ngo avuga ati se byagenze gute kugira ngo uwo muntu njyane ku anjyane hanze abantu bose babibone. Ndaje ndavuga nti reka ngiye mbishyira muri social media kugira ngo abibone namwe abanyamakuru. Ashobora kubahamagara akavuga ati mumpamagarire wa muntu waje kundega ambwire ikibazo dufitanye tugikemure. Ariko nanone bitavuze ngo nubwo naje muri nibishaka ko avuga ko wowe atakuzi aramutse ngiye mpuye nawe tugahura nshobora nabimwemeza kandi nge sindi umuntu wo kumubeshyera kuko nago namubeshyera ngo ngire icyo nunguka. Ubu umuntu abahuje wakemera ko muhura kibazo nuko bamaze kumugeza muri ribu nta mubona cyo kibazo. Umuntu bita Noheri ngo na nibishaka bararwanya mu kanya abantu ubu nizo nkora abantu bagiye kubona muri nuza ngira ngo Theogene ubwe na n'ubu ngubu nyuma yuko abonye ikiganiro nta kintu yigeze akubwira ntabwo yigeze ampamagara. Ariko sese na reka mbanze numve koko unyumire ni joshua ariko inda ni imijugujugu inda ni umuyaga wicara ugiye muri toilette ukava muri wese ugahita winjira mu gitsina ukabinda. Imana izahana abantu kweli, Imana izahana abantu. Ubusu nk'uyu bamuhaye angahe niba atari ibanga bamuhaye angahe ni ukuri kwaba yutubazi namwe musigaye mu nshanga bamusubize icyo njye ntabwo nabikoze sino ndi kujya kubeshyera sinabikoze ngo ndi kumubeshyera kuko n'ubundi kumubeshya njye nta nyungu nabikuramo kandi ni na risque nyinshi kuri njyewe ashobora kujya kundega ndi kumubeshyera n'ubundi ariko ubyitegure ibyo njye nta kibazo ndabyiteguye kujya kundega nzaza nta bantu bari bakubwira ko ibintu wakoze byo kwanda ariko umuntu waguteye inda wakoze amakosa nta muntu wari wabimbwira nta muntu urabikubwira kanongere numve hano samu mbabarira mukoreshe ikiganiro iki byo byihorere mbishe ko yabyemeye ko ndi ngomba kukubaza eh nuko bitabaye amahirwe burana nzi ko nawe namuzana ariko bitari ibyo kugira ngo koko aza duhamirize nawe ubihamiriza hari kuko uramutse ubivuza hari byibuza ari nk'ahantu niyo yabahagaze nawe akabihakana mugani w'ababanda ati ngira nagutereye indahehe. Ibyo byibuze abantu bashobora kumva uburyo byaba bimeze cyane. Umuntu wese araza kwibaza avuga ati umukobwa mukuru nkawe w'imyaka 30 ntagara ubwa mbere waruhuye n'umusore kubera iki washukiwe mu butayu none na kandi kantu ugiye gushaka Imana urarushye uraremerewe urahageze uguye mu cyaha cy'ubusambanyi. Umuntu wese araza kwibaza ngo kuki wabyemeye. Ikindi cya kabiri hari ahantu umuntu wese ashobora kuza gutinda uburyo kira gikorwa cyabayemo. Ibyo bintu abakobwa kenshi bakunda kubivuga ngo nshiduka. Umuntu wese araza kwibaza umuntu wambaye ipantaro ni gute ashiduka yakoze imibonano mpuzabitsina atabishaka noneho. Ibyo bintu umuntu wese mukuru araza kubyumva cyangwa yaguteye indi miti njye nta miti yanteye njye kuko numvaga njye mfite muri njyewe nizeye gukira kwanjye njye numvaga ko ari agiye gusinda wari wizeye ko nimuramuka mukoze imibonano mpuzabitsina ntabwo yambwiye ko ari imibonano mpuzabitsina yambwiye ko agiye kurambura ikiganza ane mfite uburwayi akiramburaho arasenga aramwaho nimpumirize mugumiriza kwanje nagarutse ndeba mbona umugabo yambaye ubusa aho hantu guhumiriza uri gusenga ibitotsi byaragutwaye niho narindi kuvugira baguteye imiti kugira ngo uhumirize ushiduke. Umuntu wese araza kwibaza aho hantu avuge ngo aho hantu kuki uri guhakana ko wenda nawe hashobora kuba harajemo
intege nke zawe cyangwa ubushake bwo kuvuga ati nubundi nanjye mfite umubiri reka niryamane n'umukozi w'Imana wenda wabona natampa imyaka ara mu mugisha ibintu bari bibiri je uko nabyumvaga ntago abantu twese dusobanutse kimwe yego hari igihe umuntu akubwira ngo iki ni kibaho uko abantu benshi baraza no kubivuga cyangwa se bana bivuze mu kiganiro babonye barabyita ubujije abantu bose ntago basobanutse kimwe hari umuntu ushobora kuvuga ngo oya cyangwa ndabyemeye bitewe n'ahantu ari ngiye ubwanjye aho narindi ntago nshoboye kuvuga ngo ndikura mu kibazo narindimo na yari yandushaga imbaraga kuri ngiyewe sinari kujya gufatana nawe ariko kwima umuntu birashoboka abantu benshi barakubwira ati ngiye b'Imana naramwimye rwose mu butayu birashoboka kuki we byakunaniye nabonaga ko nta muntu ndi butabaze ngo aze kuntabara aho narindi ndimba huko nguko bituma wemera bamanura ipantaro bayirenza amaguru ivamo bakoramo n'ibindi by'imbere muraryamana je nabyemeye ko nguko kuko nta zindi mbaraga zindi nari mfite kuri ngiyewe ngo mvuge ngo ndabihindura cyangwa wagize mwikika ngo cyo kuvuga ngo nindamuka nsuzuguye uyu muntu ndaba nsuzuguye Imana none yari umukozi w'Imana kuko nge yarambwiye ati ibyanjye nawe Imana imaze kunyereka ko ugomba kumbera umugore kandi kuko nk'umuntu w'umukobwa mfite imumbero kuba ngo nzashaka umugabo ntabwo umukozi w'Imana kuvuga ngo Imana irakunyeretse ngo ujya kumuhinyuza ni handa kubwira ngo uhinyuje Imana ubwo nawe rero uyu muntu buryo ujya kwemera ko muryamana haba hari hajemo n'agakundo ukuntu cyangwa kuvuga ati aramutse ambere uyu mugabo byaba byiza naba nsubijwe n'isi cyo ko nange yarambuga amaze kunyemeza buryo ki agomba kumubera umugore nawe akambera umugabo niko umwubwo buryo nyine byaje kubaho hari harabayeho igihe cyo kuganira ndavuga guteretana ntabwo twateretanye igihe kirekire kuri telefone ibyo byose byabereye aho ngo ko munsi yari yampaye ngo agomba kunsengera ndi njyenyine nta wundi muntu twazanye mu cyo mwungo butayo wigeze ubona yabisize nk'imbaraga kuko hari igihe uyo umuntu wenda gufite uwo mugambi ubona yabisize mw'imbaraga cyane akakubwira tugeze huze ngusengere ugeze ubona ari kubishyiramo imbaraga cyane cyo gihe nza bwo arampamagara gambaza ugeze he urahagera sangahe ubwo nyine twagendaga tuvugana kuri telefone wigeze ugeriwe ntago nari nahagera ntago uza ahantu aba vuga ngo ibintu byose byabereye mu gihuru ntabwo wigeze byibuze uvuga ati uyu muntu bita umukozi w'Imana koko ni we ugiye gukora ibi inyi nicyo gihe nabaye nkugira ubwoba muri njyewe cyangwa ngo utekereze hari ukuntu umuntu agira umutima nama saa moya abantu babiri mu gishanga cyibyo ngibyo ntago nabitekerejeho cyane kuko numva ko ari mu butayu ahantu basengera abantu numva ko mu butayu nta kindi kibi cyahabera niyo mpamvu byanjye ngendekiye ko nguko rero ntabwo nize mbikeka cyane igihombo byanshyizemo ni kirekire cyane kuko aka kanya sinari niteze ko ngomba kubyara umwana ibyo nakoraga nubwo wenda ubudozi bwari buhagaze nabonaga nta mafaranga nari mfite ariko nari kujya mu bindi ibyo ngibyo byansubije inyuma bituma ibyo nari ndimo kujyamo bihagarara ahubwo subira hasi aho kugira ngo njye hejuru ku byo wenda natekerezaga byansubije hasi ubu none reka turebe ibyo bintu byose birabaye utewe inda n'umukozi w'Imana ntagufashije nk'uko ubivuga iyagufasha wenda ntago buje muri social media reka tubibare gutyo nubwo iyi nda ntago njye kuko abantu bahamya ku mwana buriye ari uw'umuntu runaka ari abagabo bahariya muri Rwanda Forensic Laboratory nibo bantu bemeza ku mwana ibi bintu byose turi kuvuga biravugwa nawe ukaza kubihamya ariko njye ntabwo nabigendera ijana ku ijana mvuga ngo nuwe birashoboka ko yabuwe biranashoboka ko yaba ataruwe kuko ntagariwe wa mbere wabuje kuvuga ngo umwana nuwe runaka nyuma y'aho abantu baza kubikurikirana cyangwa se hazamo kuvuga wabona uri kotswa igitutu cyangwa se ibyo wavuze bishobora kugukoraho kaza kwigarura kuvuga ati narabeshye mumbabarire ni biki kuko
nawe wumvishe akavuga ngo kuri kurira marira y'ingona wumvishe akabivuga noneho rero mbwira wowe ubuzima bwawe ubona ari iki kintu bwagiye mu kaga kameze gute kubera ko wenda wabyaranye n'umuntu akihakana umwana kandi ari umukozi w'Imana cyanzanye hano n'ukugira ngo nta bindi bintu byinshi mwifuzaho yego icyo mushakaho ni indezo y'umwana indezo y'umwana ariko bajya kuyakira mu buyobozi ahubwo hano hari abantu baba badukurikiye bagufasha iki kuri icyo kintu kiki abadukurikiye ikintu nabasaba bamfasha nuko kuko kubona amafaranga kwishyura inzu ni ikibazo no kurya ni ikibazo nibishaka n'umuhanuzi w'Imana urabyemera urabihakana njye kubivyo yankoreye nemera ko ubuhanuzi bwe budashoboka kuko niba yaramukoresheje niba ari wa muhanuzi ushobora kuhanurira umuntu akamubwira ngo njyewe ndaguhanuriye ngo Imana inyeretse yuko ngo urwaye ibi n'ibi ngo bigomba gucya ariko turyamanye ese ubwo njye nakumva ngo ubuhanuzi bwiwe ko ari ubuhanuzi bwo ahubwo se kuki wowe wabyemeye kandi utararibwaga wagendeye kuri bwa bwobo wavugaga no njye nagendeye kuri bwa bwobo wari usanzwe uhanurirwa ntabwo nanegeze mpanurirwa n'ubwo bwa mbere bujyari bimbayeho nibwo bwa mbere bujyari no mu butayu yego wena njya gusenga mu nta bandi bantu babashuti babakobwa njya kubwira ati wena nagiye gusengera ahantu pasiteri ashaka kubigenza utya oya mu tuziranye nta bari ntabwo byari byabaho ni njye byabayeho bwa mbere yego nta nuwari wabikubwiye no kuvuga ngo nawe ibyo byakubayeho bimeze nk'ibyagutunguye niri hesomo wakuyemo isomo nakuyemo no kutizera umuntu wari wa wese umuntu ushobora kunyemeza yuko agomba kunyereka ibiri imbere byiza kuri njyewe ntabwo nshobora kumwizera ahubwo ngomba kurindira bya bindi byanjye bikazaza bikabaho niki kintu nibishaka ashobora gukora kugira ngo umubabarire wenda kuko ushaka kuba biragaragara ko wamurakariye cyangwa se hari uburyo mutabanye neza kugira umubabarire mu buhore njye kintu nshaka ntabwo ndi kumwifuza ngo ngire umugore we sindi kumwifuza ibintu birenze icyo nifuza ni kugira ngo mfashe uyu mwana azamuka agere hejuru nagera hejuru nanjye nabonye ubushobozi bwo kugira icyo nkora nanjye nabyikorera ariko akanyara cyari uruhinja nta kintu na kimwe nshobora kuba nakora yego ntabwo urigera wegera ubuyobozi inzego z'ubuyobozi ntabwo nazegera ariko nakomeza kubihakana nzegera ubuyobozi nabibanje kubicisha muri social media kugira ngo ndebe ko hari ikintu ashobora guhindura muri we ariko nabikomeza kubihakana nzegera ubuyobozi uzegera ubuyobozi iyo yaba imwe mu nzira zishobora kugufashanyira ngo ribe buri ibiri hasi ariko nimba mwarahuye mwujuje imyaka y'ubukure aho hazamo ubwumvikane hazamo kumvikana hakazamo kubanza kureba nimba umwana ari uwe gusa indezo ye ibikenewe kuko umwana bari umumarayika ibikenewe ku muntu wese uba wateye inda umuntu ariko ikindi kintu kirimo ibyo bintu uri kuvuga bibaye ari byo bibaye ari byo icya mbere byangije isura y'abahanuzi byangije isura y'abavugabutumwa binangije isura y'umurimo w'Imana ati natereye icyizere abahanuzi ubu ntabwo umuntu yakongera kubwira ngo ino dusenga nujyeyo ntabwo nabyemera kuko barampavuye cyane ntabwo umuntu cyakora ndari umumama mugenzi wanjye nabyemera ariko nta wundi ari igitsina gabo sinakwemera ko ajya kumpanurira sinakwemera ko mvuga ngo aje no kunsengera ntabwo binabaho kuko ibyo nahaboneye ntabwo ari ibintu byiza ibyo yagusengeraga kuri bukire se ntibyakize sinaje kumenya ngo ndabirwaye sinaje kumenya ngo ndabikize nagiye uko nguko ahubwo makura gutwara inda yo ndaye mu butayu gusa njyewe icyo namubwira naramuka nabyumvise ntabwo ndi kumwifuzaho ibintu birenze sindi kubimwifuza ngo mvuge ngo wenda harabona ngo njye natemera kuntwara ngo natemera kumpa ibyamirenge bingana gutya sinzabyemera ngiye cyo mushakaho ni ukumfasha umwana akigira hejuru harya jere uri umwana wavukiye mu butayu aba ari umwana w'umugisha ukomeye agomba kwitwa mase abagomba kwitwa amasengesho ukomeye ntabwo njye neretswe
ariko twabimwaturiraho kuko uyu mwana no muzira nenge ariko icyo mpamya cyo mu byo nibishaka yavuze ubwo namuganirizaga nanifuze ko yakabaye ari hano ariko ntago byakunze ariko ubwo namuganirizaga mu byo yavuze yavuze ko ushobora kuba ahaye amafaranga n'agatsiko k'abantu bamurwanya abamurwanya ntago mbazi abagukoresheje bagukuye he kavuga ko ari timu y'abantu bakuzanye bakakubwira ibi bintu uvuze byose njye bankoresheje ni njye wabihamagariye ni njye wemagariye imena gitero imena gitero amuhamagaye umubonye he narebye kuri channel yiwe imena TV niho nakuye nimero yiwe ndamuhamagara kubera ko nubundi yari umuntu usanzwe afasha abantu bafite ibibazo akavuganira n'abantu nuko namuhamagaye njye ni njye wamuhamagaye kuri nimero yiwe Yego ngo ngo niwe munyamakuru wa mbere wamenye Yo munyamakuru Uramuhamagara mbwira ati mfite ibintu byo kuvuga Yego Bamwe bati ibi bintu uvuze bishobora kuba ari ibintu biba yari ibintu baguhaye byazagukoraho Njye ntabyo bampaye ikizabaho cyose ndakiteze kuzaburana nawe Kuba usize ubuzima bwawe bw'ibyakubayeho mu itangazamakuru ntago wumva ko wowe hari ikintu wishe imbere yawe hazaza ntago byabura ariko nange ibyo nabikoreshejwe n'ubukene mbikoreshwa n'agahinda mfite ku bukene kuko aka kanya aho umwana ageze ashobora kuba ari wa mwana ushobora gusubira inyuma igikoma cyabuze nta mashereka mfite yo kumuha kandi umwana asubira inyuma kiri uruhinja n'ubundi akura nabi none aha nibishaka aramutse avuze ati nje kureba umwana wanjye mwirerere wa mumuha aje kubimbira ko kanya sinamumuha kuko ntago nta burenganzira kano kanya umwana w'uruhinja afite kakanya ngo aramujyanye ahubwo ashobora kurindira wa mwana agakura kandi nago sinamumuha yageza kumusura akongera akagaruka wewe wemeza ko ari se igihe cyose yamushaka yaba mufiteho uburenganzira yego reka dusoze icyo ndeba igikorwa cyabaye ntago ndi kugira uwo mbishyiraho ko nibishaka ntago ngiye ndi kuvuga ngo reka mbimutsindagireho none aha yakibe yahari byari kugenda neza ariko nanone binyuze mu buryo bwizewe haba ubwo gupima DNA cyangwa se akaba n'ubundi buryo bwo kujya mu nzego z'ubuyobozi byaba byiza cyane ariko icyo ndareba ku mwana nkareba na mama we uburyo ameze nkabwira abantu bose badukurikiye kugira ngo ubishoboye akufashe afasha umwana ni umugisha ukomeye cyane gufasha birumvikana nta nubwo ari ibintu byo kwirirwa umuntu areba ngo dore bimeze urushya umuntu ufite uyu mwana yarabishijwe n'ubuzima bwo gushakisha akaba atabana n'umuryango we urumva ko ubuzima bwe buba buri mu kaga kandi buba buri mu kaga bwarasizwe n'uwa muteye inda niyo mpamvu abateri inda nyaboneka mu gihe wamanuye jipo y'umuntu mu gihe wamanuye ipantaro y'umuntu mugiye kuryamana haba mwumvikanye haba hari ibyo umushukishije atari underage ko underage yo murabizi uhitugurukana na bari abagabo bakakubika atari underage mukagira uburyo mubigenzamo hakagira ikivamo izo ngaruka ziba zigomba kuza kuri mwembi babiri ubwo rero uyu mwana nje numva abantu bamufasha rwose uraza kubwira abantu nimero yawe ya telefone abantu bagufashe cyaka ibi bintu byose uri kuvuga ari kuvuga ko ari akagambane nje nta kagambane kamafaranga wahawe n'itsinda ry'abantu bamurwanya iryo tsinda ririmo abamwe mu banyamakuru ndetse n'abandi bantu bakomeje kugenda basebye izina ry'umukozi w'Imana nina kagambane karimo abashije aruzaboneka mukamuhamagara nange mukamuhamagara mukaduhuza ibyo mvuze nabisubiramo ariko tutarasaza ikiganiro ukatinze ndebe ko mbona nibishaka twasoza kugira ngo tunakurike ufite umwana ukiri muto ugiye kumushakashakira imibereho nageraga ngo ibyo nabwiraga abantu no buryo bwo kuba bagufasha bakagushyigikira umwana kamera neza bwe bindi twiteguye ibindi biri inyuma ariko nizere ko njyewe ibyo bintu uri kuvuga bibaye ari ukuri ubizi neza wagana inzira y'ubutabera
Njye byumvuga n'ukuri sindi kujya aho cyangwa sukegera uwo mwabyaranye. We ni yemera, yemeye tukegerana tukajya inama. Wabyemera? Nabyemera. Ikibazo ni uko atashobora kuba yanyitaba ngo umuvugishe twumvikane. Ariko nawe wandagaje umuhanuzi w'Imana. Ose ntumuteje abantu yasengeraga. Nuko byakora byose nta nubwo yasengera abantu ashobora kuba basengera ariko ibyo basengera si ukuri. We ntago ye ntago impamya yuko ibyo akora ari ukuri. Oya aho aba uhanganye Imana yamutumye. None si Imana niba yaramutumye yamutumye kuvuga ngo reka ngende ntere nda umuntu nandagaze umwana hanze abeho nk'amayibobo yenda ibyo kuba tatanga indezo byo simbyemera ariko gutera inda biremewe pfa kuba ari imyaka y'ubukuri gutera inda umuntu mwabyumvikanye aho ho rwose ni byiza yo wateye inda umuntu ukabuzarira umwana uvuye muri bya indi mwakoze aho ho nta rubanza urubanza ubundi ruza mu kwanga gutanga indezo mugahemukira wa muziranenge wo utumye aza ku isi atabigusabye bivuye mu byo mwakoze byanyu ibi bintu rereka wenda tubisoreza hanga kugira ngo tukuri kugende ariko witegure ko nibishaka azakugeza mu nyiko na kibazo ibi bintu nibiguteye ubwoba ejo ntago tuzakubona muri social media waje uri gusaba imbabazi uri kuvuga abantu baguhaye amafaranga oya ntago bizaba uko ibyo mvuga n'ukuri nibyanje ntago na muntu ugeza nshuka impamvu nungiye waka kantu so bwa mbere bibonetse ko abantu bamwe bashobora gufata umuntu bakamuzana yego ejo bundi hari abazanye wo noheri ingo yasambanyije profete noheri bamuhaye 10,000 babimwimye aza kurekara amavuga ko bari bamubeshyeye twabonye wo bita Diana aza kuvuga ukuntu nyakwigendera zimwe mu nkuru zabaye zagashinyaguro nyakugenda ba Pastor Togene nzahuki ngo yamuteye inda abantu basa nyuma nawe aza gusaba imbabazi avuga ko yari yashutswe none na uraje wowe none urabihamya ukavuga ati nukuri abandi wenda bari buze kureba ikiganiro nabo baraza kutubwira ati nda nayifatiwe aho bita muri ndabirambiwe ndabirambiwe na gasozi keza abantu bajyeho bagiye kuruhukira aho bagiye gusabana n'Imana ariko ubwo nimbu habonetse amabanga cyangwa se yuko hari nabandi bahasambanira mu rwego rwo kwirinda depense za roji kozi b'Imana bakigira mu butayu gusambana ibyo bintu nta nubwo wenda ndibuze kubitindaho kuko sinari impari ariko izo nkuru dusanga tuzumva mu butayu mu byumba by'amasengesho mu office y'abayobozi cyangwa se yabo mvuga n'abavuga butumwa bamwe na bamwe abiyita abapasiteri cyangwa se n'abapasiteri dareka mbita abapasiteri bamwe na bamwe hari giye bakoresha ububasha bafite kuba Kristo bakabasambanya ibintu bitari byiza cyane cyangwa se twavuga ko bishobora kuba bibabaza Imana ariko byose birangira n'ubundi byinshi tubimenye cyangwa se bagiye hanze banyura ubwite nibishaka iburi kuvuga ubwo nawe ngira ngo tuzamushaka adusobanura ukuri dore ko amaze iminsi avuga ko afite timu y'abantu bamugendaho bari guhabika umurimo w'Imana kandi koko bigaragara ko hari uburyo batabanye neza ibyo byose wenda tuzabimenya mu kiganiro tuzamukoresha ngira ngo byari byiza ariko bari hano ariko nyemerere niwe mera ko muzahura nimba ubyemera ubyemerera abantu ngiye nzakuza ni kubera ko kenshi mukunda kuvuga ngo runaka yarambeshyeye undi nawe akavuga ngo ibi bintu nibyo ndabihamya byarabaye buri wese uko agiye aza kuri social media avuga ibye buri yabaye ari hano nibwo wamusubiriramo wenda ukajya uvuga ati ibuka cya gihe umanura ipantaro nkubuze wenda nawe akavuga turambeshyeye aho nibwo byibuza dushobora kumenya ukuri kukuntu mubisobanura nge naboneka mukamumagara nzaboneka nzaba mpari reka ngushimire kuduha umwanya wo kutuganiriza ibitabo tubikoze kugira ngo tushakishe uburyo dushyira ku meza twebwe dufata amakuru tugashyira ku meza abacamanza badukurikira nibo babanza kwijajingira mukamenya uvugisha ukuri cyangwa se ubeshyera undi
ariko Imana niyo mucamanza mukuru niyibize ukuri kuri mu mitima y'ubuntu niyibize uno mukobwa nimba ari gutekinika niyibize nimba ari kuza kuvuga kuri hano kuri social media ubwo reka dutegereze tuzabimenya icyo nzi ko ntago ibi bintu bijya bihishirwa buri umuntu nakunze mu bantu bose baba star cyane cyane abo muri gospel no umuntu bita Theo bose babireba wahitaza akavuga ati narabyaye ndabyemeye abandi abandi umuntu ndabona yidekarara avuza avuga ati umwana n'uwanye ndamwemeye mujye mwigira kuri Theo ariko kandi abantu abakobwa nabo mubeshyera bakoze ibimana first of all urumva ko ibintu byose byabaye dukuyemo umwana we ni n'umuziranenge nawe ubifitemo amakosa mu makosa wakoze mu makosa wavumbuye ko wakoze byakwigishije iki uragira inama ki abantu badukurikiye benshi bagwa mu mutego nk'iyo waguyemo cyane cyane ku bakozi b'Imana n'abahanuzi rero icyo nagiye inama cyane cyane ku rubyiruko rw'abakobwa ntakirukire ngo aragiye ngo umuntu aravuze ngo ngo nguhanurire apfe kugenda ari wenyine icyo namujyaye inama nuko yafata mugenzi we akagenda bakajyana kandi nanone yabona bigiye kubaho agashaka uburyo ki agomba kubimenyesha abantu ko byabayeho hakiri kare yego we wamubikiye ibanga nge namubikiye ibanga gukora inzi yuko azamfasha kubishyira hanze nuko nange yanyihoreye akabanje yanze kumfasha yego reka nsoreze kuri iki kintu abantu namwe mube maso ibintu byo kuvuga ngo ndabizi neza abakozi b'Imana abahanuzi abakoresha Imana yabahaye bagafata abantu bubasha bo ni benshi murabizi neza abantu bajya mu byumba by'amasengesho ukuntu mufata pasteur wawe usenga umuhanuzi usenga ubu mutinya cyane cyane rimwe na rimwe kabakubwira ibintu uko kugasanga bihuye n'ubuzima bwawe wa muntu butangira kumutinya ugatangira kumubwira ibyawe byose ukivamo ejo yakubwira ati ambura ngusengere kwibere hararwaye ugakura mutwenda twose two hejuru kajugunya yakubwira ati kuramo ngukore deliverance ejo bune mwari muri kumva umuntu ngoza abantu ibitsina ntago ushobora gukora ku gitsina cy'umuntu mudahuje gitsina ngo mbwire ngo aracyari mu mwuka w'Imana aho insinga zihita zikorana aho rukambikana ndabarahiye mwirinde guterana amada bakozi b'Imana mwirinde gufata ububasha mufite Imana yabahaye muzikoresha musambanya abagore n'abakobwa ubundi dukomeza urugendo Imana ikurinde nimero yawe ya telefone wayibwiye abantu yibwira abantu bifuza kuguhamagara ara baguhumuriza tuba dufite abajyanama benshi mu buryo bw'umwuka kowe ibyo bintu biba byana kubayeho nubwo uri kuganira gutyo ariko ushobora kuba ufite ikintu bita ihungabana utazi wowe hari abantu rero bavura iryo hungabana mu buryo bwo kukuganiriza hari n'abantu bashaka kugufasha mu buryo buri financially bakagufasha kuba wagira icyo ukora cyane cyane ko bavuze ko utari n'umunebwe ukaba wagira icyo ukora kugira ngo uwo mwana abeho ibyo ari byose nubwo se w'umwana ntazi yaba yaranze kugufasha uwo mwana afite abantu dufite abantu babagera neza bashaka kugufasha nimero ya telefone ni 0785 77 88 urakoze cyane reka nshimira abantu bafite umutima mwiza reka nshimira abantu bagiye gukurikira cyangwa se ushobora no kuvuga ati njyewe nemeye kujya gupimisha uwo mwana kuko turebe nimba ari uwo muhanuzi ari kuvuga ndatanga amafaranga kugira ngo tumenye ukuri dufite abantu rwose bashaka kuvuga reka tumenye ukuri tumenye umuntu nimba tekinika uramutse ubonye umuntu wemera kugufasha ku buryo uyu mwana ajya gupima DNA wabyemera nabyemera okay sawa reka ngushimire cyane reka nshimire Jerry Abdul Blonze Pacifique nawe ndamushimiye cyane Impanuro TV mwese mukomeze kugubwa neza.